Oya mama, agiye kuvoma amazi kandi mpari, nagira ngo bari igihe ujyayo. Reka wigira aho ujya wanzonze, garuka twimenere mwabiri. Ariko ubundi usibye n'ibyo biguhangayikishije, iyo kanzu irakubereye, hakiya Mungu. Ni koko se di? Warahi, wagira ngo ahe nayigupimyeho rwose nyikugurira. Nanjye narayikunze cyane disi we, ndetse n'inkweto byazanye nazo ni nziza cyane, uretse ariko ko Kugira ngo zidatuma nihuta nkagenda nkimbagira nk'inyambo. Oh, sibyo byiza se? Ahubwo disi, iteye intambwe imwe ndebe ukuntu wizihiwe. Ariko Haruna nawe oshi. Oya, ngaho se hindukira ndebe. Gutyo. Mazi ate, urasa n'amazi yo kwiteke koko. Oh, usa n'izuba rya kibere inka rya kurenga hejuru y'ikivu. Uri inyange yera de, uri mu cyowera rwose. Oh, niho muretse arahirwa uzasanga maze mugasangira mu munezero w'urukundo ruzira iherezo. Ariko ufite amagambo meza. Gusa hari aho mbeshye di? Abagabo b'i Kigali mugira amagambo asize umunyu. Niho muretse, niko uteye rwose, ntacyo nongeyeho, nta n'icyo nkuyeho. Reka da, ntabwo mumeze nk'ibisore by'ino birangwa n'ibinyamusozi. Ariko se ubwo uzi icyo nkuzaniye? Oya. Ah. Do aka gasura kazi. Oya. Aka kitwa benedictine. Pfunyura ndebe. Akirwa gutomene maze wumve uko ubaye ishenge, umenye ko ngukunda kurusha abandi basore wamenye bose. Kararyoshye cyane koko. Ah, wagira ngo karimo buki ni ukuri. Ah, benedictine nta kwisa mu nzoga zose zikundwa. Oya, nibyo rwose. Gutumira rero, gutumira gusha inyota, ongera. Yewe, kararyoshye koko. Ongera yewe. Oh. Ariko soma. Ndasoma. Ariko kararyoshye pe. Ah, iki ni igihango tugiranye, Imana ibishatse. Ariko akira nawe usomewe. Reka nakubwiye ko ntanywa inzoga zikaze. Humura ntusinda, ndumva karyoshye ari agatobe, kandi ibiryo biryoha ni ibisangiwe n'abakunzi, sibyo se? Nibyo Di. rwose. Rega n'ubundi yawe ntawe ukwiye kwanga icyo umukunzi amuhaye. Akira cyane rwose. Cyane iyo Soma. akimuhananye umutima mwiza. Somaho rwose. Reka nsomeho. Gusa numva ko karyoshye. Ngeze ko rega njye nsanzwe nkazi. Ngenda agasoma rwose nshira inyota. Ariko se disi maze ati. Ndakumva. Ko nagira ngo nkwisabire ikintu kimwe gusa, ahora akinyemerera? Ndacyemera nimbona ngifite hatarimo amananiza. Ndifuza, ndashaka. Urashaka iki ariko wavuze? Kongera kugusoma. Gatsindwa n'Imana. Kandi rero si byiza se? Ah, ni byiza, ariko ababyeyi banjye barabyanga cyane. Ntabahari usahora utubona. Ariko disi urashakira ikigukubagana. Oya, wabyihoreye. Oya yiwe. Have, sinshaka bisa. Yemwe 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 yemwe, maze yateke, nakubonye, nakubonye. Ibyo ni ibyo ukora ko nakubonye, ko naguteye imboni, turabonana washanowe. Nikoye none aho wakiranaga n'abasore bo ku kabari ko ku Gashushu, none wagurumanya urasomana n'abasore ng'ibyana by'inyoni na nyina. Yemwe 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 yemwe, ababyeyi twagira ibyago, twagira ibyago mwuka byaramo. Amarere make muzehe, gusa hari icyo abaye. Ukomeje kuvuga singutema ngo nguhoraho niwe umupanga wanjye. Ntacyo abaye. Nabe Kandi niyo wambuye yakimana nyoko. Nakwemera nkamutwara. Nikoye. Udukureho induru. Ukije ukuntu wandereye mu rugo, uza guhindanganya umwana wanje, none ukomeje kwaguteka agasha wanje gowe. Ubwo rero bateze ingofero ng'amasunzu yambwira arenga, ufata umuhanda uza kunyangirira ikibondo wa nyangabirama we. Mbese ni ibiki, ni ibiki ko nuva muvuga cyane? Ni ibiki, ni ibiki, ni ibiki? Reka reka wa mwana we, reka, ibyo mbonye aha ni agahomamunwa. Ubonye ibiki? Reka shyira zino nyana mu kiraro maze nze tubonane n'icyo gisambo. Ariko umusenzi nuka we nindi bwana cice make, ntabwo ndi umujura. Yemwe bahungu, yemwe bahungu, ko ababyeyi dupfusha duhagaritse za byeri bambwiye ko maze zifatiwe umwenda, ntazo mwanyoye, ziriho zirabirira muri kino gikapu kandi zizarikwa amafaranga. Wazimye se muzehe?